Cya kintu cy'inzobe ni cyane. Arinjira. Cya kintu cy'inzobe, cya kintu kibaga cyambaye ipantaro y'umuhondo ni cyane. Ubu nabyo nabaye ikirara. Umva, shikime muri kuvuga ngo mu gihe hari kwambara poketo ntabwo ari byiza. Mumenye ko nkunda bw'ibifusi. Muri kuvuga ngo mu gihe hari kwa pasiteri nta kuntu bapfuka amaso inka baragize. Mbanze nkubwire ariko wanjye. Ariko zeragize na mama wawe. Reka turabure. Mureke murabure. Wowe wavuze ko ufite rwa rundi rw'inzobe rwa rukara. Jewe noneho n'uwa pasiteri rwose ndamujana wa pasiteri, wa pasiteri. Aho ubundi ni karibu. Ntabwo muri pasiteri umuntu. Ndamuzi. Umva mani, zore nyinshi. Mureke mbabwire Sindagutera ko. Twateye kunyerera ubwo ntabwo ari reka nje. Tuveyo mani. Reka nje. Ehe, kambabwire tugomba kwirasa. Dutonde umurongo, dutonde umurongo neza aho ku kantu. Ku kantu ko twagize. Hatagira uyobora kuri fuso yanjye. Uraba bambaye ipantaro y'umuhondo. Pasiteri sitani uramushaka. Aracika. Cya gikorwa cy'igikuru cy'inzobe. Ukuntu yigitse tugende. Bamubwire. Ibi bintu byo kunjana kuja kunjyana gutereta kwa pasiteri ntabwo ari byiza. Ako numvishe muka pasiteri ngarimo neza. Ari muka pasiteri, ni muka Buretse muka pasiteri ejo bundi yanyandikiye kuri chat, kuri WhatsApp cyangwa Instagram. Tetwa. None se ugiye gutereta umugore w'Imana abaherekeje? Nta nubwo ndi kumwe nawe, ubireke nushaka ubireke. Pasiteri aba ameze gutya, pasiteri aba ameze gutya. Erega ejo bundi mvuyemo barara nk'abandi nkabamenya ingoma, ntabwo aribyo byatuma namera gutya. Gusa ngiye mu maniga nta kuntu nagenda afite utuntu tw'utugengo. Nawe si ibyo ibyo nibyo kwigisha abana bawe, ejo bundi nabo bajya kubibira hano. Rwafukuye. Enda hano karame nawe sha mwana wanjye. Yego, umaze kugira umusore, ariko yamaze kungana. Ntabwo si tuno tujumba umaze umunsi uri kutugaburira twakoze nako si twatumye ndibuha. Harya wowe ntabwo ukijya mu bantu babarara sha? Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Uwiteka aguhezagire papa, ukunzanamo ibintu, oya. Isimbi. Oya, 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 oya. Reka nayo isimbazi, hari akantu nshaka kubabwira. Barampamagaye ngo tugeze abashyitsi b'ako kanya. Abashitsi? Si bo bashyitsi, ni bashyitsi bwoko ki? Nanjye ntabwo mbizi wa mugore. Usanga ari abo dusengana cyangwa abapasiteri bagenzi bawe. Niwe ndabona avuye no kubona. Turaguhamagaye. Harya wa abana banjye nsigaye ndanabibagirwa. Ko tutari benshi se? Madanine. Undi dufite abana bangahe ko utangiye Dufite kwibagirwa? batatu, ariko wa gatatu tukibagiwe. Jamisi ni Jami. Karame. Jami buriya. Enda hano mwana. Naje papa. Umwana ndabona asa n'aho ari ikirara hano ngaha mu rugo. Barareba buri wese n'ubwo usanga ahugiye mu twendo. Ya mama, ni ukuri rwose nawe ya ibyo uburara ntabyo, ni uko aka SMS nasomaga. Isimbi. Karame. Ntabwo nshaka kuzongera kubona wambaye amapantaro uri umwana wanjye. Ntabwo Nanjye nzongera. ngiye kumubwira, nta mwana wo mu gipasiteri wambara amapantaro. Noneho nawe uri kwambara Ntabwo nzongera. Nawe uri kwambara Ndambara ubu nkubite bwite. mukiza. Ariko ni uko nabyibushye papa, ni uko nabyibushye, ubundi nambara amapantaro arekuye. Ano mavide ntayo Mbese nkeneye. ibyo biri mu ijosi ni ibiki? Ni ibirunga, ni ibiki? Ibyo bintu byo kwa pasiteri bibaye. Ukubona ko ari agasaraba. Ako mwana we, wajya uramenya icyo uri cyo. Ako Uwiteka, ngewe ibyo narakubwiye ngo uzajye kwambara Mbese Yesu si yabaga ku Imihango. musaraba? Nese uri kumubambirwa, wagiye uramenya. Umva, mubitegure neza, mubitegure neza, mugende mu kazi mwamurimo, ariko mugere vuba, mumenye ko hano tugiye kugira abashitsi. Harya abo bashyitsi ntiwatubwira ahantu baturutse? Abo bashitsi murababona, abageze hano barabibwira, ndabahereza Ni beza. akanya babibwira. Ni beza. Ni beza kandi ni kuvuga ngo baje Ni beza. ni kuvuga ngo baje gukwa gusa, nimba barakwa umukobwa cyangwa umuhungu ntabwo mbwira. Papa, urabizi ibintu byo kurya byarabuze, bari bagize nk'ikintu bazana, ntabwo twabaha umukobwa nta kintu bazanye. Ubwirwa n'iki ko ari umukobwa? Hari igihe Nuko nawe baje bagutanga. Nuko baje gukwa kandi. Hari igihe yaba ari abakobwa baje kugukwa. Ahubwo mugende mujye kwitegura. Bagenda banakorope banagera vare. Mugende mwitegure. Yego, niyo mwagaruka mwambaye gutya nta kibazo, ariko ntabwo nshaka kuza kumva ibintu mwitware nk'abo mu gipasiteri, muri kumva? Bibiliya muzizane muze. Nta kuntu igitabo cy'indirimbo naba ngiye kukireba kikaba kiri hafi? Yingo nyine ntabwo imfura isa nka nyina koko, buriya imfura. Imfura isa nande? Na nyina. Umwana ni uwanjye. Mwese ni uwawe wenyine. OK, nta kibazo, ni uwanjye nawe, mugende kwitegura. Reka mbe ndakoropa hano ku irembo. Umva nawe muri. Abana bana banjye mugende mujye. Mugire vuba abana. Ndagakoropa hano ku irembo. Umwazane na Bibiliya. Makuru muri mwiha namwe mwiheraje uburyo muricara, mureke kumbaza uko muricara. Mwahisemo kwicara aho ngaho. Ubundi Reka murakoze. tubegere. Ese ubwo turasubiza? Sikune y'ikibuno kandi. Murakoze. Murakoze madamu pasiteri. Umugore yicara ibumoso bw'umugabo. Oya, niyicara ari kundeba. Okay, ngaho ni mudusuhuze umwe ku wundi. Murakoze. Subira kwicara. Emusara bimbwira ko mugiye kudusuhuza. Murakoze. Ninjye MC waya magenge. Ngamaki. Sibyo men? Message wakiriwe. Message na Instagram. Message men. Okay, twakomeje. Ihangane. Mbonye uri gukubita cyane. Ah, you gotta see what. Murakoze rero. Ntaratangira kuvuga ijambo ngira Diakoni Kazungu. Ndi MC wa ya magenge muri kureba ngaha. Sawa. Ubwo rero byaba ngombwa ko babasuhuza, gusa murareba namwe ko agatayimu kaducitse. Muti wacu niko tuvuga agatayimu. Niba utari kubisobanukirwa muri hangana, ubwo ntabwo ari ngombwa ko bose babasuhuza. Gusa ngiye nko mu byubahiro hari ukuntu ntabasuhuza umunsi umwe. N'uwo tuje gusabira umukobwa umugeni rero bamwita The Witch. The Witch. The Witch. Murabisobanukiwe? Mubi cyane. Niyo tutabisobanukirwa nta cyapfa kuba ari The Witch. Nta kibazo. The Witch rero nawe nk'umukwe Vuga vuba vuba, igihe kiri kutugendana. Waza ugasuhuza abantu. Umugiye siporo twabazanye mu gihe siporo mani. Akwamaye ko kuba emusina wamaye ko kugufashisha. Mwaje murasuhuza oji oji ba madamu se. Uyu ni madamu wawe. Akira kwisamereza ariko. Navuze tumwe turabona pasiteri. Ndi kureba uri gutinya. Ariko tuba tuzemo amazi agasuhuza madamu. Niyo mpamvu nubwo ubukwe ari ubwisubira mu byiciro. Rero murakoze, mwatwereka uwo mugeni wacu haciya tukamushyira mu gafuka tukikomereza. Mukamushyira mu ki? Mu gafuka kacu me. Okay, nta kibazo. Rwafukuye. Karame nawe banguka hano. Ese kazanye igitabo cy'amategeko mu muhanda? Ese papa. Imodoka twebwe. Niko papa, abantu babashyitsi batubwiraga. Abashyitsi. Bya birara n'ibisambo byo muri. Suhuza abantu nako byorohe, guma aho ngaho. Suhuza MC gusa. Ntiwibagirwa ko dufite n'indirimbo ya korali. Akora papa, duhita dusenga. Ambo noneho. Musubire mu byicaro byanyu. Mususa nk'inyama. Undi mwa ja banguka hano mwa si uri kuzana amakoropesho. Reka papa, ndi gukora amasuku hano. Banguka hano ngaho, ibindi byihorere. Kibi cy'ibyana byo mu bapasiteri. Hagarara aho nawe mwihorere. Urugo. Tumusuhuza. Urusore rugikora. Urusore isimbi. Karame. Banguka hano ngaha. Iki ngiki cy'abantu. Mu nzu yanjye nta by'akavuyo. Ese papa, abantu babashyitsi wavuze? Isimbi, komera komera. Tenda bebere. Mwa bano basore bose, tubwira umusore uje he? Njye narimo ndi MC. Nta kibazo nyine, wo ntabwo turi gukubona. Tubwira umusore uri kubona waba waje kugusaba. Munzi ariko njye nandi. Hanyuma mpite mbakubita isengesho. Nyuma y'isengesho ubwo ugiye kugenda uramunyuraho, umunyuraho, umunyuraho, uwo urabona ari we uramuzana hano ngaha imbere mbasengere, hanyuma bagusabe bakujyane. Nta kibazo, ugira vuba kandi. Oya, njye ndi MC, njye ndi MC, ntabwo ndi. Rebera nk'uyu nguyu. Baba. Rebera nk'uyu nguyu ikabutura Uyu ni pasiteri wacu. Rebera nk'uyu. Reka reka. Cyakoze uyu nguyu. Dore. Ni uyu nguyu ushimye? Uyu nguyu. Efi tukinsunike. Papa.